Nongeye kubaha ikaze mwese abakurikirana Turi Rwanda Taste channel yacu. Uyu munsi tugiye guteka crepe zivanze na karoti. Ibikoresho tuje gukenera: turaza gukenera igi rimwe, karoti imwe, ifarini hamwe n'amata. Reka rero dutangire duteke crepe zacu. Turaza gufata karoti tuyirape dukoresheje hamwe hatoya kugira ngo karoti ize kuba imeze nk'iseye, ubundi tuyishyire mu gasorori, ubundi tuze kongeramo igi rimwe, tuze kongeramo amata hamwe n'umunyu hamwe n'ifarini. Ibipimo rero turi gukoresha, njye nakoresheje ibipimo bikeya bitewe n'uko ndi gushaka guteka crepe nkeya, ariko mwebwe niba mushaka guteka crepe nyinshi, ni ukuvuga ngo muzakoresha ibipimo byinshi. Uyu mutsima wa crepe rero uraza kuba ari umutsima ufashe kandi nanone udafashe cyane. Tumaze gutunganya rero wa mutsima wa crepe, tugiye gutangira rero tuziteke. Turaza gufata ipanu dusigeho amavuta dukoresheje uburoso, ubundi turashyiramo amavuta atari menshi cyane, ukoresha uburoso gusa kubera ko crepe ntabwo zifata ku ipanu. Tumaze gusigaho amavuta kandi twanacanye n'umuriro uri hagati mu rugero, ubundi turatangira dushyiraho za crepe zacu. Crepe zose rero tumaze kuzishyiraho, reka tureke zishye. Buri ruhande rwa crepe rugenda rushya iminota 5. Turarindira iminota 5, nimara gushya ubundi tubihindukize. Mu guhindukiza rero zino crepe biragoye, ariko icyiza cyabyo ni uko crepe zidafata ku ipanu, nicyo cyiza cyazo. Niyo mpamvu turagenda duhindukiza dukoresheje icyuma. Urabona ko nagiye nakoresheje icyuma, wowe nyine ikiri kuri hafi nicyo uri buze gukoresha. Njye rero nakoresheje icyuma mpindukiza. Crepe zose rero umaze kuzihindukiza neza, turaza kureka n'urundi ruhande narwo rushye neza, rushye narwo mu minota 5. Ari nako tugenda tureba neza niba nyine hasi naho zayo, urabona ko hasi zimaze gushya neza nta kibazo. Crepe rero zimaze gushya zose mu minota 5, turazifata dushyire ku isahane, ubundi dutangire tuzirye. Rero akenshi abana bakunda gukoresha chocolate. Nk'ubu ngewe zino crepe kubera ko umwana akunda shokora, niyo mpamvu nafashe crepe nkajya nsigaho shokora. Nafashe crepe nshyiraho shokora hejuru, ubundi n'indi ndapfundikira kugira ngo nyine umwana arye kuri shokora. Ariko wowe ubishatse warya uzirira aho ngaho, si ngombwa nawe gushyiraho shokora, ni uko umwana ayikunda. Ariko wowe niba umwana yaziriraho nabwo nta kibazo, ushobora kuzimugaburira aho ngaho. Rero crepe zacu ubona ko zimeze neza kandi zisa neza. Nk'urugero umwana wawe adakunda karoti, uburyo uzimutekeye rwose karoti yazikunda cyane. Ndabashimiye rero abantu mwese mwakurikiye ino video, kandi nkomeza kubibutsa gukora subscribe no gukanda ku nzogera kugira ngo video yose izaze iza mujye mu wa mbere mu kuyibona. Murakoze cyane.